turabasuhuje bakurikiye Primo Media Rwanda tugarutse muri ka kanya keza kamakuru y'isesengura y'imikino hanyuma Felix Namahoro Namahoro umeze neza meze neza gitondo kikomereye neza cyane Namahoro nta kibazo numunsi mwiza rero numunsi tuje kuganira amakuru y'imikino atandukanye aho tujye gutangirira kuri championnat y'icyiciro cya mbere mu Rwanda aho bakenaga umunsi wa 19 kumugoroba rero hari imikino yarayibaye iyo niyo tujye kugarukaho n'indi mikino iri buze kuba uyu munsi nyuma yaho turaza gufata irushanwa rya rigezaho umwana rera ntiyandi nyina ntiyumve yego ni irushanwa rya Afrika ry'ibihugu aho rikomeje kubera muri mu gihugu cya Cote d'Ivoire amakipe rero yaraye amwe azinze ibikapu andi aguma akomereza yo hanyuma tuze kurana n'andi makuru avugwa ku mugabane w'Uburayi ndetse hari n'igikombe nacyo kimeze nka kane ariko cyo cy'abanyaziya kiri kubera mu gihugu cya Qatar ariyo Asian Cup nayo iryo hejisho abantu batari kwiyishyo kabisa bari guhomba kuko harimo utuntu twiza cyane harimo imikino myiza harimo n'abakinnyi baza umupira harije aziyafatwaga nk'igihugu nk'umugabane ufite utazi umupira ariko kuri iki gihe ibintu biratandukanye nizo ngingo rero tujye kugarukaho tujye guhera kuri Rwanda Premier League ariko mbere yuko dutangira di reka turangira abantu bajya kwigurira computer zijyanye n'igihe n'ahandi rero twarangira abantu no kujya muri Spitec bakabereza imashini nziza barafite imashini nziza z'ubwoko bwose ese na accessoires yose ajyanye na computer barabiguhereza ndetse unakeneye na maintenance arukuna ufite nka lab harimo ibintu by'ibazo byanye na computer urabahamagara bo bakaza bakagusubiza gushyashya abantu ni batandukane n'amasuri afite imigozi niba bige gukoresha amasuri wireless yego nshobora kuvuga wireless abantu bakagira ngo mvuze internet nagomba ko hari wireless ni suri dafite nyine izo nsinga ushobora gukoresha utarukwicometse kuri computer yawe yego hari keyboard ushobora gukoresha utaruko ubanje kwishyira kuri computer ubu ngubu bari na computer inyinshi amavajoni menshi n'amatouch muri Spitec zirahari rwose aho bitagusaba gukoresha ama keyboard nta kibazo ushobora gutapinga ukoresheje screen zayo nyine ziri touchable yego iryo duka rero riherereye hariya mu mujyi kwa Makuza ambasade kwa Makuza muri parking n'iduka rirebana n'inzu yo kwa Makuza yego munsi ya parking ya Beka yo mu mujyi ushobona kubahamagara aho waba uri hose mu gihugu bahagusanga bakagufasha nimero yabo ni 0788 0788 6 2 wibagiwe mu ndi 8 8 6 0788 2 4 5 4 5 4 8 ntago ari 2 4 ni 2 5 4 8 0 7 8 5 6 5 4 8 abantu rero nibabahamagare babafashe ufite imashini ishaje abona ko atakishimiye yayijyana rero bakamuguranira akongeraho amafaranga make ntimugire n'ikibazo turabatwaza tukabagerezaho muri hose mu gihugu nimugire ikibazo rwose utange komande yawe uvuge modeli y'imashini ushaka ubundi mashini irakugeraho bidatinze reka rero dutangire nkuko twari tumaze kwibasezeranya dutangire kuri Rwanda Premier League ni mikino yari yakomeje ku munsi wa 19 aho haraye habaye match imwe yahuje ikipe ya Association Sportive de Kigali yari yakiriye gurira ngira ngo niyo wari kuri stade ku mugoroba gusa ikintu nabashije kubona Chabalala yari yaragiye subundi Chabalala yari yaragiye muri Libya Yari yaragiye muri Libya mu minsi yashize nibwo twababwiye ko yagarutse yagarutse ya nyine transfer no transfer yabaye ya mbere hari umuhano mu Rwanda kuko AS Kigali yahise imusinyisha anakora imyitozo rero ku munsi wejo nimugoroba yagaragaye mu kibuga anabatsindira igitego cye cya mbere akigaraka muri AS Kigali AS Kigali rero nibyo navugaga ngo ni yiyuburuye AS Kigali rasa niyagarutse mu bintu byayo cyane ko nyuma yuko perezida agarutse urabona ko AS Kigali yabaye nshyashya ndure n'ubu ngubu bazanye umwataka Chabalala burya
mu mikino itatu nagashobora kubura bitego byibura bibiri. Erega nubundi AS Kigali ntabwo arifite abakinnyi babi. Ntabwo arifite abakinnyi babi kuko urabizi n'abakinnyi bagiye bava mu makipe hirya no hino. Eh babanje kubita ngo na Baraka. Na Baraka re ni nzahuke. Nuko ngo umukinnyi wese wari warabuze ikipe yagiye ajya muri AS Kigali. Yego. Rero abo bakinnyi bari bafite umutima w'ubushake bashaka gukina. Barimo barabigaragaza rero ubuyo bagize gutyo bakabona andi maraso mashya abageramo abamotiva rwose ibintu bigenda neza nibyo twaraye tubonye gorilla yagowe cyane na AS Kigali guma gushimangira kitazajya mu kiciro cya kabiri dore ko no ku rutonde rwa shampiyona yahise izamuka yego yahise izamuka ntabwo ikiri muri ya myanya mibi twayibonagamo mu kwezi kwa 11 ubu AS Kigali imeze neza ni match ya kabiri batsinze bikurikiranya urumva ko AS Kigali bahagaze neza rwose kurekipira amanota 6 muri shampiyona yacu tuzi ubuteye intambwe igaragara twarayibonye ku ikipe ya Muhazi yatsinze match 2 nayo ihitira tumbagira no kuvuga ngo ubu ngubu AS Kigali yasigera ku mwanya wa 6 aho ifite amanota 25 ikabirushwa n'ikipe ya mbere amanota 11 gusa interval iri hayayo hagati yayo n'ikipe ya nyuma ingana iki interval irimo ikipe ya nyuma ifite amanota 12 ariyo Tour de l'Est bivuga ngo ubundi mu championnat cy'icyiciro cya mbere mu Rwanda igize amanota 33 uba ufite garantie yo kuguma mu cyiciro cya mbere yego bivuze ngo barabura nk'amanota 10 ubundi bagategura championnat yego Nibyo rero nibyo byaraye bibaye ku munsi wejo AS Kigali rwose ni urabona no mu kibuga biragaragara ko ni ikipe ikina umupira mwiza ntabwo bafite akantu ka morale eh bafite morale none hari n'ikindi kintu umutoza wabo yabazaniye gusa ni namakuru ntabwo biratangira turabireba muri uku kwezi hoya ubwo bigiye gutangirana n'uko kwezi kuberako ukwezi kwa mbere deja kwarangiye yego ndugwa ngo umutoza wabo afite ikintu bita ngo we azajya hemba umukinnyi w'ukwezi wa AS Kigali umutoza ku giti cyo urumva iyo motivation ubwo ntazashyiramo ikimenyane cyangwa ikimenyane bazajya motora bagendeye kuki eh abakinnyi bo nk'uko nubundi umukinnyi w'ukwezi atasanzwe atorwa asanzwe nyine ariko nyine hari ibintu bagenderaho akenshi bakurikiza itangaza bakuru umutoza we bakurikiza statistike filozofiye muri ekipi ndani ntabwo ari shampiyona ni muri ekipi ndani ntubizi ko na Manchester ntuzi ko igihe umukinnyi w'ukwezi wayo na Arsenal gutyo noneho akaba n'umukinnyi w'ukwezi noneho wa Premier League yego na hano mu Rwanda kandi birahari hari umukinnyi w'ukwezi wa Premier League Rwanda Premier League noneho AS Kigali niyo izanye ikintu cyo kuvuga ngo tujye gutora umukinnyi w'ukwezi ako na Rayon Sports yarabigize Rayon Sports yigeze kubigira ngo bajye batora umukinnyi w'ukwezi none iki akarusho nabonye nakunze kuri Gibuka Sami Kasabu ni ako kantu ka ko kwihembera umukinnyi w'ukwezi ni motivation nziza cyane ko azajya atorwa na bagenzi be nyine buri wese azashaka gukora cyane sinzi nibi yo filozofi kuyumva nibyo ya gibukase nibyo kwango muri mukinyi wa AS Kigali hariya azajya akora cyane kugira ngo abone arebe ko yagira amahirwe yo guturwa nk'umukinnyi w'ukwezi anayo mafaranga yaboneka meko karanakazi nakazi baba bari gukora nibyo rero ni motivation nziza iri muri AS Kigali urabona ko AS Kigali ni ikipe byo izakora ibintu byiza yego izakora ibintu byiza cyane bakunze umupira w'amaguru yego ntigira abafana benshi ariko tuba dushaka izo kipe zitanga competition ikipe nizihagarare zumva ko arizo zonyine buri gasogera yababaje abantu ko gasogera zigahangara Kiyovu Sport igatitira kaba ati Kiyovu urumva kantu nkunda muri Kiyovu muri gasogi iyo Kenesa atangiye kwidoga ati gasogi izaba irwaye izaba ibyutse izaba imeze ite Kiyovu ntizigera idutsinda ni akantu bashyizeho Kiyovu ntizigera idutsinda yego urumva ni competition rero nziza urabona gasogi igiye guhura na Rayon Sports siko Rayon Sports igiye guhura na gasogi ikandagira ngomba kwikandagira cyane ko urumva rero AS Kigali niyo ije muri uwo mujyo twabona byibuze amakipe 6 byibuze akomeye ubona ko atanga challenge yego
No mukino rero yabaye twaye kutindaho ahubwo twirebere imikino iri buwe kuri uyu munsi uhereye ku isaha y'isaa 9 aho kuri stade ya Karere ka Bugesera ikipe ya Bugesera izaba iri kumwe na Sunrise ego ni derby y'Iburasirazuba ni derby gusa muri iyi minsi bigaragara ko Bugesera iba ari hejuru cyane Bugesera iri gukora cyane muri iyi minsi irimo gutsinda cyane ifite motivation twavuga ko niyo kipe yatangiye umwaka neza mu hano mu Burasirazuba niyo kipe ubona ko ihagaze neza ariko nubundi nayo ku muri competition ya championnat y'icyiciro cya mbere hano ntabwo ari Bugesera imeze neza oya ntabwo ari Bugesera imeze neza cyane yatangiye muri zone ya relegation iri muri zone ya relegation gusa ubundi yazamuye urwego nubwo twumvise mu minsi yashize harimo ikibazo cyo kudahemba cyo kudahemba narabikubwiye ko kuva mu kwa cyenda ikipe ya Bugesera itararungura ku mushahara ntiyakinye hazi ko bimeze n'igute bahemba abakozi b'akarere bakibaga ngo bakinye erega iyo filosofi yonyine ifitwe n'ikipe ya Mukura Victory Sport yego ubwo ngo ikipe ya Mukura Victory Sport niyo yaregirarije ibintu by'imishahara abona ntuzumvamo ibintu by'imishahara by'abakinnyi wango abakinnyi hari amafaranga bahayimbwa wahembwa 50 wahembwa 20 wahembwa 200 ariko bafashe imihemberwe y'abakinnyi yego bayishyira akarere yego abakinnyi ba Mukura Victory Sport bari kuri payroll ya karere payroll ya karere akarere yo gahembye gahemba n'abakinnyi ba Mukura Victory Sport ni ibintu byiza cyane aho kugira ngo mufate ngo 300,000 ngo tubahe ngo ya bije izo ni tuzishaka ni muzigumane ahubwo muduhembera abakinnyi bundi nabo basigaye bazaka ari bibatu twirwariza Ani ibintu byiza ni ibintu byiza cyane. Ibyo bya izo za prime bazishakemo iki kuko nawe ni ikipe ni izo za recruitment bishakemo recruitment ariko umukinnyi azaba araho ari safe azi ku kwezi ni gushira azahembwa nibwo nicyo gituma ubona rero mukura igera mu kibuga ukabona irakini gakinisha umutima. Yego. Bugesera rero nayo navuga na makipe yose yegamiye kuturere yakwigira system ya Mukura Victory Sport. Nibyo bibazo rero biri mu Bugesera akarere ka Bugesera nyaboneka kikubita gashye kuko iri akipe nayo iri mu bintu bituma akarere ka Bugesera kagaragara kamenyekana ubwo akarere ka Bugesera karebeho neza uburyo iri akipe bayizamura kuko n'abaturage bo mu Bugesera bura barayikunda yego kuko barebye nabirega nayo yamanuka yasubira mu cyiciro cya kabiri cyane ko mu Burasirazuba nta urumva Etoile de Reims ubu ni ya nyuma urumva yo gusubira iri ku marembo asubira bivuze ngo baba bagiye kuburinda iki namuhazi niri kure yayo namuhazi ntabwo iri kure yayo urumva nyine bagomba gushyiramo imbaraga bakaguma mu kigero cya mbere ku rundi ruhande Etoile de Reims nayo kuri stade ya Ngoma iraba yakiriye Mukura Victory Sport irakira Mukura Victory Sport kuri stade ya Karere ka Ngoma ni na stade nziza stade bashimira umukuru w'igihugu ko yabubakiye stade nziza cyane reka twizere ko etwadureste rero bivugwa ko Jabere ari kumwe na ekipe mu karere hariya bari hari Ingoma ayo makuru twa turi buyabahe ariko reka dukomereze kuko tukomeje ku ikipe ya Mukura Victory Sport Jabere bivugwa ko yamaze kumvikana ibintu byose binashoboka ko bashobora kuza kumukoresha kuri uyu mukino ni ibintu byiza kuri Jabere avuye arabamwirukanye wenda yakongera kwirenovera birashimangira cyakindi navugaga Jabere ntagakeneye kuza gushaka competition Jabere akeneye ahaza gukina yego azamura urwego kuko ntuzazamura urwego wicaye ntuzazamura urwego ahubwo wowe ngwino ubone umwanya wo gukina uzamura ukore cyane kuko buriya ari ikintu kimwe nemera iyo ukora cyane yego umuntu ashobora kukwifuza cyane nk'aba bakinnyi iyo wazamuye urwego ubuhari amakipe ataganira na Jabere kubera ko abona ko n'abakinnyi bafite ari munsi yabo rero ntago bakeneye umuntu uza kugira ute kwazamukira cyane ko ashobora kuza agakora bikanga wakora bikanga ugasanga none nasubiye inyuma ariko nk'umukinnyi ku giti cye hari yagiye muri Mukura Victory Sport yego akoze ikintu cyiza cyane nagende akine abone umwanya uhoraho akore cyane ku buryo yongera kubona ikipe nk'uko n'ubundi byari byagenze ko n'ubundi ikipe yayibonye akina muri Mukura Victory Sport Why not sa tasho kongera kubona indi kipe nanone reka tubitegereze turebe wenda nawe ni umukinnyi mukuru cyane ko
iyo wageze muri apparel experience uvanamo cyane ku buryo uva muri umuntu w'umugabo uri umuntu w'umugabo utekereza neza cyane ira discipline muri apparel ni ikintu cyiza bashira abantu ku murongo birabafasha cyane ku rundi ruhande abarwayi babiri se twabita abarwayi hari Kiyovu Sport Kiyovu Sport no murwayi isanzwe ararembye cyane no numuntu ubana n'urwanyi yego mu gihe Gasogi United yo sinzi yita twayita cyane ko Gasogi twayita ni wa mwana murizi ariko nanone nkayita ko ni wa murwayi wirwaje we yari irwaje kugira abantu wenda bamugirira impuhwe ariko ni match iribuze guhuza rero ikipe ya Kiyovu Sport ofite ni kabya bindi urabona muri internet umwana azo yagera muri internet agahita avuga ati ngibijumba nabyo ndike ntabwo mbirye ntabwo nsanzwe mbirye aho ari opete mwegeze gukora agashaka ko ngako azana aravuga ati we ntabije ari ibijumba arangije bamutuma umubyeyi bazaje umubyeyi arabaza ati se uyu mwana wawe nibyo koko ntabije ari ibijumba ati bijumba gusa n'imigozi arayi niyo Gasogi United rero bivuga ko yari yikuye muri championnat yagarutse ariko yasabye ko nyine ngo bakosore ibijyanye n'imisifurire amakosa agaragaramo gusa bihangane imaze turubuze kubona Kenneth tudakunze korohera cyane Kiyovu Sport n'ibyo nari maze kuvugaho mu kanya ko Gasogi yiremeye derby yayo hagati ya Gasogi nande na Kiyovu Sport cyane akunze kugorora amakipe yaba Gasogi ndetse na Rayon Sport na amakipe akunze kubonerana cyane Gasogi United gikunda kuyatsinda gusa Gasogi ntagiriwe nayo ntagiri muri position nziza kuvuga ngo umukinnyi turaguhereza amafaranga yawe wigendere mu mutwe nyine hari ibindi bintu biri kereka ahubwo niba bo bari baziranye babiziranyeho na perezida wabo reka niba ari arabwiye ati mwe mukomeze mukora imyitozo mwumve ko ntakibazo uyu match zakomeza njye n'ukwishyurira ndetangazamakuru cyangwa n'abantu ariko niba kiriya kintu cyarabaye umuntu akazakubwira ati mwitegure ndagusezera utahe ugatangira gutekereza ugareba amahofure bagiye baguhereza wanze ugatangira kujya utekereza ahantu ugiye kujya cyane ko twari twumvise ko hari abakiriya bari bamaze kumvikana na Marine bivuze ngo umuntu yamaze kumvikana na Marine yari amaze kwisetinga umutwe avuga ati i Rubavu hameze gute wasanga yari amaze no gushakisha inzu azabamo none ugahita umwongera ukamugarura muri shampiyona ni ibintu bigaragara ko nyine byabakoraho mu mutwe gusa ku rundi ruhande Kiyovu Sport idafite perezida urumva nayo ni ikintu gikomeye cyane gusa Kiyovu Sport nayo bigaragara ko ishobora kuba bigiye kujya mu buryo cyane ko uriya Ndorimana yavuze ko hari abantu basigiye ikipe ngo nta hantu azongera guhura n'ibintu byaerega ibya Ndorimana ntabwo wabyitaho bya Ndorimana ni ibintu biri aho ntabwo wapfa kubyitaho cyane ko generali ariwe Ndorimana nyine byagaragaye ko yari muri competition nayo finale ni gute se ubundi ufata ikipe ukiyita perezida cyangwa se ukavuga ati ninjye perezida ninjye uyisigaranye yagira ibibazo ngo yari perezida wa association none ikipe ni iye ikipe ni kampani se Kiyovu Sport ntabwo bizwi ngo bisigari kampani Kiyovu Sport Football Club ni ntuza niyo ya association niyo Ndorimana yarebaga yego Juvenal akareba Kiyovu Sport kampani none se ubundi yahanganye na reka twemera ati we ndahanganye na Juvenal aranamutsinda koko amuvana muri Kiyovu Sport Juvenal nk'umuntu wari umaze kumenya gusobanura ku bintu byanjye n'umupira yaramwihoreye yaramuretse kugira yaramuretse aramubwira ati reka abanza bijyemo abanza bibone aravuga ati reka njyewe reka njyewe yari yazanye ka kano kuvuga ngo abakiriya azafata ngo prime ngo ku kibuga azana umukaga tuba amafaranga ku kibuga turavuga ati generali kabisa ni ukiwe ariko Juvenal yaramwihoreye ahita agenda ubu ngubu
birabyo tagutangira ubuzima bushasha kuba kushobora gufungura business umuntu akaza akayikiniramo ukamubwira toki ubwo ifuje business isigarana njyewe kuko ari ibintu bo wifitemo umaze kubimenya ugasubira gutangira business akaba yarazamuka wende karenganire dufate urugero rw'ubu ngubu wenda adaxe wenda yayifashe mu minsi ya nyuma bigaragara ko nyine adafite amahirwe ndahamya arashitikajya kumwaka utaha adaxe zazamuka nizamuka ikaza mu kiciro cya Milano mu Rwanda izatitiza i Kigali izatitiza cyane ko nani Juvenal asobanukiwe n'umunyamugi nubwo abacecetse badakunda kuvuga cyane nawe akagira umujinya nawe niko kandi umukundi arasembuye akagira umujinya y'umusembuye ubona hari ukuntu ahise byuka ukabona nyine ayisaza akavuga n'ibitari ngombwa yego sibyo agashaka guhanganira mu maso ya Rwanda ariko reka turebe Reka turebe uko Kiyovu Sport iza kwitwara turabivuga gutyo tutibagiwe ko mu minsi ishize yari yatsinzwe yego yari yatsinzwe na AS Kigali ibayirutse no kunganya na Gorilla na Gorilla bitego bibiri kuri bibiri ubwo ni Kiyovu Sport ntago ifite abakinnyi babi tuyibutse ko ifite abakinnyi beza ifite abakinnyi beza bamuzi baracyari yagiye ariko asigiye Kiyovu Sport abakinnyi beza mu ifite ibibazo ariko abakinnyi bo nta bibazo bafite nta kibazo bafite kuko akazi nta mukinnyi ufite imvune ariko buriya hakora munda hakora munda yego ndabyumva ntabushobora kumbwira ngo nze kuri matse nzi yuko mu rugo bitadeze neza ngo nitware neza ibyo ntabwo bushobora ariko hari ikintu kimwe tujya twirengagiza njyewe niba nkinira ikipe bita Primo FC yego sibyo Primo ikaba itari kumpemba ntabwo ubuzima bwanjye burangire kuri Primo FC sibyo ahubwo njye kwifashisha Primo FC kugira nzabone iki nzabone indi kipe wenda izabasha kumpa ibyo nshaka ntekereza ko abakiriya ba Kiyovu Sport ni patience bihangane bakore kugira ngo wenda bave muri iyo kipe babona ko bitameze neza bajye mu makipe yandi oya gusa biragoye ibyo waruvuze biragoye cyane ko iyo uri umukinnyi wa kipe uri umukozi wa kipe yes bivuze mu buzima bwawe bwose ijana ku ijana no ntabwo ari ubuzima bw'iminsi yose rwose uzavuye mu kibuga cyo gucuruza amandazi nakazi ahubwo wewe icyo mbona ni ukuvuga ngo ntabwo ari ubuzima we bw'ubuzima bwawe bwose yego sibyo ubuzima bwawe bwako kanya buri muri iyo ekipe ariko cyane kuba ufite kontra yego ufite kontra uzi ngo hano nzahaba imyaka ibiri sasa imyaka ibiri ngiye gukorera hano reka mpabyaze umusaruro ku buryo mu wundi mwaka nzaba mbonye indi ekipe izabasha kuma ibyo nifuza yego urumva ntabwo umuntu natubahiriza amasezerano kandi urabizi ko nudakora uzasubira inyuma bizaba bigoye kugira ngo uzabone urundi rwego rwisumbuyeho urumva ko nahawe ni akazi kaba gasigaye akaba ari akawe cyane ko n'abaje rega muri Kiyovu Sport barafite amakipe yandi barimo bose bavukiye muri Kiyovu Sport kugira baze muri Kiyovu Sport se nibaze uburyo byagenze rero ngicyo nakisaba abakinnyi ba Kiyovu Sport ni ugukora cyane ntibite ku bya General Ngarahari cyangwa ntahari sibyo bo bakore ejo nejo bundi bazava muri Kiyovu zasigara bajye guhigira ubuzima handi kandi ibintu bigende neza kurusha uko bameze uko nguko yego ku rundi ruhande ku munsi w'ejo polisi izakira ETC polisi izakina na ETC ubundi iyo match yari kuba uyu munsi yego bayimuriye ku munsi ariko bayimurira ku munsi w'ejo kubera ko polisi yari yakenye ku munsi wo kwa kane yego izakira ETC itameze neza mu gihe polisi ari ikipe ihagaze neza ifite igikombe ego ku rundi ruhande polisi zaba irazana na motivation irazana motivation bazerekana bazerekana abafana igikombe batwaye yego hari ikintu numvise ejo wavuga ngo polisi ifite ngo 3000 ejo nabyumvise muri stade rwose ndumirwa ngo 3000 ngo bifana polisi baje ako uretse n'ibihumbi bitatu yari umunyamakuru twari turi kumwe kumubaza ngo uretse n'ibyo 3000 turi kuvuga watubwiye byibuze abafana 5 bazwi oya 3000 ahubwo njye ndumva ari bake uravuze rero mubazaza kwereka abafana igikombe mita ntekereza abafana oya reka mubwire umva reka mubwire icya mbere cyo polisi izina riri rivugira umurwaga nta polisi 3000 dufite ariko wijya mu polisi we sava akagera ategetswe gufana polisi ategetswe ni ntangombwa kereka bamudiproyinze bakamuzana kuri stade none se kuko nawe agira amarangamutima none se reka mubwire
icya mbere cyo niba ndo mu police kwaro da supporting ikipe ya wa nayi support nayi supporting mu buryo wenda bw'amafaranga n'iki bitewe nuko nyine mba muri yo institution ariko ibindi bijyanye n'amaranga mutima yanje nubundi mba naraje mu police mfite ikipe mfana niba naraje mu police mfana police nzagumanya ifana ariko niba naraje mu police nifanira mukura nifanira APR nifanira Rayon Sport nzaguma kuri zo kipe urya ubundi ubundi hari ibintu hari ibintu bita byikora direct nakwikora okay reka ngo bazi kibazo yego urabona imikino y'aba muri South Africa ihuza amakipe ya gisirikare cyangwa na ya police na police iyo baje ba police bagenda ba represent iki abaye ba police abakinyi ba police bagiye gukira bagenda ba represent police na police nationale y'Rwanda ubwo rero utari u police nationale w'u Rwanda wose uzu wa police buretse hari kintu utari tuvuga mbega kuvuga afana na police na ba police uje waza ushatike umubare wa police bari mu Rwanda no waza kubavuga hari umushuti wacu tumuziranyeho ndabizi ko tumuziranyeho sibyo ejo bundi turi mu kiganiro mbere yanoza mbere ya finali ikiganiro cyo kwa kane urabizi dusoje ikiganiro natubwiye ngo nizere ko mwavuze ko police ari izatwara igikombe yego urumva ariko uriya numufana wa Rayon Sport ijana ku ijana urumva okay afane Rayon Sport ari ku mutima uri kuri police yes urumva ko urumva kandi yacazemo yaravuze ati nizere ko mwavuze ko police ari kudutwara igikombe ikipe yaragiye guhura na police ni iyo kwanza ubanze uyimenye Mpamvu yavuze polisi kuri finale yarigiye guhura na APR aha ubundi umukonkira wa APR ubundi direct n'umupolisi ni Rayon Sport ntabwo yavuze ko wowe n'umupolisi ntabwo yavuze ko polisi ntibutware igikombe kora akabyishimi ahubwo yavugaga ati polisi byibuze igitware umukeba ntagitware ubundi reka nkubwira Alexi yego ubundi buriya hari ibintu utagombye kwirirwa tuburanaho sibyo ni ibintu byoroshye kubura umupolisi deja ufana niba uri umusirikare w'u Rwanda dayirekitiri uri umufana wa APR yego niba uri umupolisi dayirekitiri uri umufana wa polisi kuko noze reka nkubwire hari igihe urabona reba nka deribi y'umutekano igiye kuba hari igihe ujya kubona ukabona wenda muri 17 hicaye abapolisi muri 14 hicaye abasirikare ukeka ko uwo muntu wibwira ko afana Rayon Sport reka nguhe igitekerezo kimwe urabona match yahuje polisi na APR match ari muri derby y'umutekano yego nari ndi kuri stade icyo gihe nicariye no mu bafana pe yego nicariye mu bafana yego urumva bafana modoka araje aba boss harubanza arazanye abapolisi bo mu mujyi wa Kigali urabona muri tuhita kura kwita muri rubanda yego handi hasigaye hose ariko muri cya gice cyicaramo abafana benshi mu gice cyo hepfo cya stade yego atari handi kwa Seburengo cyangwa ahirya yego ni ukuvuga ngo igice kimwe cyari kirimo abafana ba APR ikindi gice kirimo abafana ba polisi ariko ntavuga ko cyari kirimo abapolisi kuko ntabwo bari abaturage bari abapolisi rero bagiye mu bigo barabafata bashyira mu modoka barabazana bagira ute baza gushyigikira ekipi barabyuka mu gitondo barababwira ati uyu munsi mu muhanda harajya abantu harameze gutya ku mutekano hajya abantu abandi bose mwariye oya bazitonde abandi bose twese dusigaye murabizi ko dufite match uyu munsi tujye gushyigikira ikipe yacu none rero reba agashya mubwira ahantu ibintu biba bitandukanye yego stade kuri stade abafana ba APR bari mu murindi n'ingoma n'iki bavuza n'abavuza abafana ba polisi nyine abo polisi nabo baraza baravuza match itaratangira baravuza APR igire gutya ibone igitego polisi bariyicariye rwose bariyicarira biberera gutya birebera match rwose birebera match badakoma ariko uzarebe nk'umufana wa Rayon Sport icyo nashatse kuvuga nk'umufana wa Rayon Sport yatsinzwe atsindwa ari seriye akavuza ingoma nubwo morale aba ari nkeya ariko kamemo haba ari mu kivuga umva nkubwire hari umufana umwe w'inshuti yanjye yitwa Olivier tunamusuhuze yego yarambwiye ubundi tukigana muri secondaire
yari umufana mukuru wa APR. Ku munsi wo ku wa kane finali igiye kuba yarampamagaye arambwira ati bwana munyamakuru muribuka ko turi butsinde APR mu kanya. Sinabitekerezaho cyane ubu ngubu uri bonogeye kubigarura. Yakuhamagaye akubwira ko bari butsinde APR cyangwa kandi yari umufana wa APR tubizi twese mu kigo. Eh ariko ubu ngubu asigaye afande muri polisi. Bivuze ngo n'umufana wa polisi. Nta kibazo polisi twifuriza gutera imbere izereke rwose abakunzi bayo n'abafana bayo igikombe yatwaye ku munsi wa kane igikombe cy'ubutwari. Abanyarwanda bose muri rusange bazabereka igikombe. Igikombe bivuga gutyo. Muri rusange n'abafana ba ITSL bazabanje kuri uyu munsi n'abafana. Nabaje gusungera nabo bazareba igikombe. Nabo bazaza ntacyo polisi itwerekere igikombe hamwe muri rusange. Na ni ibintu byiza rero ni polisi zakena ku munsi wo ku cyumweru ifite ku isaha ya saa 9 no kuri saa kandi azabaruwe mu kino musanze zabakiriye APR APR bazongera bisobanure nyuma yo kubanganyije APR kabavanamo kuri penalty noneho bazakinira imusanze APR irabaye abasuye kara kavuga abanyamusanze ubundi baravuga ngo ikipe niza gukina hano imano dufashe imvurigwe yego imvura iguye byo gukura insinzi ndiri bandana imvura iguye gutse kuri insinzi musanze yego rikuzamuka kirimanja yego kurundi ruhande muhazi izakirakira amagaju izabari bwakira amagaju kumuze ko cyumwe kuri stade ya karere ka ngoma niho stade ya karere ka ngoma niho yakirira mu gihe bazasozwa na Rayon Sports yakira Marine kumunsi wejo nawo kumunsi wejo ku isaha saa 12 kuri Kigali Pari Stadium na Kaderbi nawo uretse ko na Rayon Sports ntabwo Marine igiyigora cyane uyo Marine yaje Marine uribuka Rayon Sports kuta Marine ibitego bitandatu uribuka Marine bakubita ibitego bitatu eh okay ariko ubundi hari ngo bari bazanye gahunda yitwa Gogede na Rayo eh ubundi sisteme rwa Samajeri kubigira Rayon Sports icyo gihe gusa nakamatch keza cyane ko Marine zerekana n'abari abakinnyi babo banya Cameroon batijwe na APR urumva ni ibintu byiza mu gihe ku rundi ruhande Rayon Sports igomba gutwongera kugarura ibyishimo by'abafaranga yuko yatsinzwe na police polisi mu gikombe cy'ubutwari ejo narabivugaga ko umutoza wa Rayon Sports kuva yaza ntayatsinda umukino yego ntayatsinda umukino rero noneho natsindwa na Marine nta hazaba atandukaniye nabagiye yego urumva ko ni match rero nziza zo kureba twibutse ko nyuma y'ijuru ne azahita akurikiraho ku itariki 7 azahita akurikiraho imikino y'ibirarane imikino y'ibirarane rero izaba ku itariki 7 bivuze ko muri weekend nta mikino ya champion hari ku munsi wo kwa gatatu bazakina nta mikino ya champion hari kubera ko ku itariki 7 bazakina imikino y'ibirarane hanyuma kuri 14 bakine igikombe cy'amahoro yego igikombe cy'amahoro kuri 14 bazahita bakina igikombe cy'amahoro ubundi hari match rero ikirarane ya APR Football Club na Marine yo izaba ku itariki 28 yego mushobora kukwezi urumva rero ko haracyari iminsi haracyari iminsi haracyari babona ibya Ferwafa bihinduka nk'ikirere eh bagenda bihindura n'ibyo bashobora kubihindura birahindutse tukwaza tubereza izindi update nibyo twa tuvuze mu Rwanda rero ubundi tukareba imikino yari yabaye mu ijoro ryashize ya kimwe cya kane kirangiza mu gikombe cya Afrika cy'ibihugu imikino ibanza imikino iba kuko ni imikino ya yumu yego indi mikino nayo cya kane iraba kuri uyu munsi yego rero umukino wabimbura indi ni umukino wahuje ikipe ya Nigeria ni ikipe y'igihugu ya Angola aho umukinnyi ni Lukman ariwe watandukanyije impande zombi aje gutandukanya impande zombi rwose atsinda igitego cyiza cyabonetse mu gice cya mbere yego agitsinda kiraboneka ubundi ikipe ya Nigeria iba ibonye ikintu nakunze Nigeria Victor Osimhen ntabwo atsinda ariko abashuwa ko abadefanseri bamurangariye ubundi iyo niyo filozofi nziza ya Nigeria nanjye nakunze niko kantu keza rwose barabizi ko nta muzamu nta n'umutoza bafite ahubwo bari abakinnyi bazi ubwenge gusa Nigeria ifite ubundi mukinnyi bita Simon ni shanyarazi araguruka no Osimhen arabasaza ubundi Lukman abameze nk'uhagaze wenyine tubisaba no kuri ngo Lukman ni umwataka wa Atlanta Atlanta mu Butaliyani Atlanta Belgrade yo mu Butaliyani gusa Nigeria yageze muri kimwe cya kabiri Merita
yageze ibimerita rwose yanakinye umukino mwiza byagaragaye hanyuma rero umukino wari witezwe na benshi natwe turimo rwose numukino uri umunyarwanda wawishimira uri umukongomano wawishimira uri umurundi uri umutanzania ni muri East Africa kohe kujya mu bibazo bindi biri politika ariko abakunzi w'umupira politika politika ariko rwose twebwe yo tubonye umukongomani yitwara neza rwose ibintu abari sawa umukongomani rero yaje kugira gutya agaragura umuntu bagira celebration nkunda baba fimbo eh bana fimbo ya celebration kabisa babona ari sawa gusa ku munota wa 20 Guinea yari yatsinze igitego kuri penalty yari kozwe na Bemba Chancel Bemba wo bita Boya ara bidatsinze baje guta bishyura igitego Bayo ahise agitsi atsinda penalty neza gusa Chancel Bemba yafashe iminota 7 iminota 7 gusa nakuza akantu keza ubundi ari wisa na Bemba ninde kapiteni ni Bemba nari be yakabaye Bemba Chancel Bemba Bemba ni kapiteni muri official niba arebye akantu kimirwano kasa nakahabaye wabonye ko wisa yagiye afata umuntu arabwira ati we reka wisa arakuze wisa nyine akoresha afite ubwenge reka avuge gutyo hari urebye n'ahantu akina Chancel Bemba ntari muri Marseille Bemba ari muri Marseille wisa nawe akaba muri Brentford urumva rero biba biterwa wenda n'urwego na champion ukinaho kuko urabona n'ubundi mu Bufaransa imyitwarire yawe muri champion itandukanye n'imyitwarire yo muri Premier League yego rero mbona ko nani Yohani Wisa nyine afite umukano ku burideri nubwo kapiteni nyine arinde ari Bemba nuko rero Chancel Bemba yaje kwishyura igitego igice cya mbere kirangira ari igitego kimwe kuri kimwe statistique ikipe ya Guinea yaririmbere n'ubundi urebye kuri statistique yabarushaga cyane ko na possession de balle yabarushaga rwose ariko ku munota 62:5 baje gukora penalty yaje gusa nakunze ubundi uyu mukinyi Silasi nibyo nakubwira ati Congo ahantu ikomereye cyane ni kuri Lamprasema bakora Lamprasema nziza rwose zitazikora difference ako kandi yego Silasi yazimo simbuye rero abashaka abantu baravuga ati ibi ni biki mutoza koze Silasi yagezemo yirukwanze rimwe penalty itiraboneka ikintu kiri kintu nakunze rero ni uburyo bwo guterera penalty yego ugose warebye ko abantu batekereza ko ni nataba Maswaku araba Chancel Bemba cyangwa Bakambu ariko bavuze ati rero muvandimwe ukina muri Brentford habaye n'akantu ko gusa n'abayirwanira Bemba itafata penalty nk'ugiye kuyitera ahitambagara wisa ati vayo utere penalty rwose wisa rero penalty ayinjiza neza baragomba barakina banakina neza wabonye ko nyuma yo kubona igitego cya kabiri Republican na Demokarasi ya Congo yaje ikina none ubona ko iri gukina neza ishaka gutsinda match igira gutya rero ibona igitego cya gatatu none ubundi Maswaku ne warangije deal ubundi byagaragara ko wenda Guinea ishobora kwishyura bakajya muri prolongation Maswaku yateye kufra irimo akantu k'ubwenge bwinshi n'uburangare bw'umuzamu kuko naje kureba mu mashusho neza uriya mutipe akiri muri West Ham yitegwa gitsinze Edouard Mendy yagiye gutera santire abona Edouard Mendy yamaze kuvuza ahita awutera mu izamu direct ni fotokopiya kiri ni fotokopiya kiriya ubu ngubu twibutse abantu ko asigaye akina muri Besiktas muri Turkiya Congo igeze muri kimwe cya kabiri. Kimwe cya kabiri irategereza uri burokoke hagati ya Mali ndetse na Cote d'Ivoire. Ubwo twanageze rero ku mikino iri bubu uyu munsi aho ku isaha isaa moya ikipe ya Mali n'ikipe ya Cote d'Ivoire bari buze kubakina. Yakira irushanwa izaba ari match nziza. Mali twarayibonye ni abakinnyi bari jeune, ni abakinnyi bakina umupira ubona ko nyine bafite uguhuza yego bafite uguhuza bameze nka Senegal ya kera twabonaga yego iki Senegal kizamuka no gutwara ikombe ariko byaragoranye ariko ukabona ko ni ikipe ifite na generation y'abana nibyo mvuga ngo bameze nka generation y'abana cyane ko aba babisuma n'abana n'imyaka 24 nta baracyari batowe barimo gukura baratanga akazi nk'ikipe ya Cote d'Ivoire iri imbere y'abafana kandi iri mu rugo
baba afite akazi rero nabo ko gukora kandi ndakeka ko ibintu bashobora kuza kubikora nubwo bitaza kuba biboroheye ariko bari buze kubikora. Iwo rero numukino uri buze kuba ku isaha y'isaa moya. Yego. Hanyuma rero ku isaha y'isaa 4 igihugu cya Cape Verde kiraba cyakiriye South Africa. Kiraba cyakiriye South Africa gusa bose numukino abantu bagomba kuza gukurikira gusa ikintu cyo twakunze ni kimwe. Ubundi South Africa navuga ko isa niyabiteguye. South Africa yarateguye ati gute. Niba ushobora gufata ugafata mu bati 11 babanzamo. Harimo abakinnyi 8 bakina muri ekipe. Ni ibintu babiteguye neza twibuke neza Espanya kugira itware igikombe cy'isi. Byabaye ngombwa ko Barcelona ibikomeye yego. Bifashe ekipe nationale gukomera. Uko bafataga Barcelona bakavana abandi bakinnyi 2 muri Real n'undi ngwe duruve muri za Valencia na za Bilbao tumuno bakaba baragize aho barabonetse ni rero South Africa niko imeze Mamelodi Sundowns ifite abakinnyi 8 bagomba kubanza bakongeramo uyu kapiteni wabo ukina muri Al Ahly muri Al Ahly bamvanye ku kapiteni yigeze gukora makosa ubwo nagariho kiri kapiteni muzamuri yo kapiteni Perestao yakoze amakosa yigeze gusuzugura abafana bituma bahitamuvana ku kapiteni bamuhereza uyu mugardie wabo ndi usigaye kapiteni wabo gusa ni match nziza zo kureba cyane ko Cape Verde nayo ni ikipe yazamutse neza kandi na football yabo barayubatse guhera hasi yego ni uru federation ya Cape Verde ni federation yakoze neza cyane kandi zimaze kubeshatu yitabira kandi irenga matsinda urumva hari nawe yageze muri kimwe cy'akane urumva rero uyu munsi niba ramuka barenze kimwe cy'akane izabaye inshuro ya kabiri nanone bageze muri kimwe nakamatse keza ko match nziza kuza kureba gusaka matse karundura ni ya saa 10 ni ya saa moya iribuze guhuza ikipe ya Cote d'Ivoire ndetse n'ikipe ya Mali nibyo rero biri mu gikombe cy'Afrika cy'ibihugu rero muri Asian Cup ku mugabane wa Asia nabo bakinaga yego bakinaga imikino ya kimwe cya kane yari yabaye hari umukino wari wahuje Tajikistan ndetse na Jordania yaza gutsinda igitego kimwe ku busa yego Jordania ibikatishe kimwe ikivyo gukina kimwe cya kabiri hanyuma uwo ni umukino wabaye ku isaha y'isaa 7 n'igice yego ku isaha 11 n'igice rero ikipe ya igihugu ya South Korea mbega match yari yahuriro ariko ikintu nakunze muri umukino yari yahuye na Australia abatipe b'Abanyakoreya ntabwo baruha reka nkubwire Australia yabonye igitego ku minota 42 hakiri kare barakina bagera ku minota 89 yego nani itarabona igitego nani South Korea okay yari itarabona igitego bamare nibwo San yakoresheje ubwenge babura penalty yakoresheje ubwenge niko arbitre nawe sinzi ikintu yarebaga uredi yagiye no kuri VAR kandi bagiye kuri VAR yagiye kuri harimo akantu ka tension kuko sone barasa n'abamukozeho yakoresheje ubwenge bw'umukinnyi mukuru ariko umupira ntiyanawukoze umupira watewe n'umukinnyi wa Australia noneho bagiye kuri VAR ati ni penalty sane rabakoresheje penalty ni ibintu byagaragaje ubukuru muramukino Stanley rero yagaragaje ubukuru muramukino bababonye penalty barayitsinda neza baba barishyuye ubundi bajya muri prolongation aho Stanley yaje gutera kufra akina ku mugabane w'Uburayi akina no ku ikipe nziza ubundi nge na uribuka ku mugoroba twareba by'umukino turi kumwe nakubwiye ati iyi kufra igiye kurangiza ibintu irarira iwe yabirangije neza cyane yate kufra nziza rero ariko nanone ni umuzamu nawo umuzamu wa Australia yagaze nabi sino guhagarara nabi noneze ufata umupira ujya mu izamu wowe gusara akantu harakantu nabonye urabona uburyo abakinnyi ba South Korea bari bahagaze kuri mire bahagaze basutamye bari basa n'abasutamye gusa nyine bitewe n'ukuntu ari tugufi wagira ngo tumuhagaze basutamye akano basutamye no sana yacishije umupira ara basutamye rero umuzamu niyo yibanze cyane yagiye gucunga ntabwo ko ari hari bosora byuze umupira sonde kumbe yabonye ko inguni yo hepfo iri wazi yes amo kubita gusa ikintu nakundiye iyi South Korea abakinnyi bayo ukuntu bameze bafite ikipe y'iwabo yitwa
irsani yundayi irakomeye ifitemo abakinyi bane irakomeye n'ibyo twavuga barangiza bagahita bavangamo abakinyi bakomana ku bagande burayi harimo Yukim Jae ukina muri Bayern Munich sono kina muri Tottenham Juan ukina muri Wolves aha akitwa Choga kina muri Midland ndetse Lee ukina muri Paris Saint-Germain muramuzi neza ndetse na Kangari Kangari yabushije igitego rwose yabushije gusikira ugakunze harakanu kardeship twaraye tubonye kumugoroba Son yabonye penalty aravuga ati oya reka nyiherize urukirekera muri Wolf Wolf Hampton bivuze gore mu kigo cy'akabiri Sauza rikoreza ati hura na Jordan na Jordan bizabaza kinda ku munsi wo ku wa kabiri twibutse abantu ko iyi Asian Cup libero kan munsu umwe libero kan munsu umwe bivuze ngo niba finali ya kandi zaba ku tariki 10 ibo bazakina ku tariki 9 uyu munsi rero muri Asian Cup hari mikino n'ubundi ribube ikipe y'igihugu ya Qatar iri buze kuba ikina n'ikipe ya Uzbekistan ariko mbere yaho Iran yaba Iran na Japan yabaye batomiyoso Iran nayo nabonye ikina neza nubwo Syria yaje ariko izumupira utitaye ku bibazo bigi wabo bya politike ariko Iran yakina barakina ni kintu cyiza twaje tuvugana no mugenzi wacu ni muri Korea baravuga ati yo bagiye gukina muri Asian Cup mu gihugu na inactivity bihari ntayo bose babari bose babari ku mateleviziyo batari ku mateleviziyo bagiye gushyigikira ikipe muri Qatar baragira ibintu by'umuco mwiza cyane ko ibo bagira ka kantu ko kuvuga ngo tuzasiga isi isa neza isa nziza kurutu ko twayisanze yego nibyo rero ni mikino nayo iryoheye ijisho abantu bari kwicikwa rwose muri gucikwa ikintu gikomeye kuko harimo impano yego Qatar igomba guhorana na Qatar yahorana na Uzbekistan ku isaha isa kumwe gusa ni toroshe Uzbekistan irakomeye irakomeye hari ibihugu tuba tutazi umupira ariko burya iri Uzbekistan irakomeye igira na champion ikomeye abantu bazajya abantu bareba Champions League ya Asia haba harimo amakipe rero yo muri Uzbekistan ndetse n'amakipe yo muri Korea niyo makipe akunda kuba yiganje indi kipe muri Iran bita Persepolis yego harimo niyo akunda kuba yiganje muri Champions League yo muri Asia nibyo reka turebe andi makuru ari kuvugwa ku mugabane w'Uburayi rero nta kindi na amashampiyona ari bukomeze ndetse hari izindi matches zari zabaye nkaho mu Bufaransa ari match yarahuje Paris Saint-Germain ndetse na Strasbourg aho Paris Saint-Germain rero yaje kubona ibitego bibiri kuri kimwe ndetse na Kylian Mbappe ashamo penalty yatsinze igitego ariko penalty Marco Asensio azari utsinda igitego cy'intsinzi mu gihugu rero cya Espagne aho naho hari habaye ho umukino yatsinze ibitego bine itsinda ikipe ya Mallorca yego uyu munsi rero Dortmund yanganyije ubusa ku busa nta bintu bivuga kuvuga kuri iyo match uyu munsi ni imikino iri bukomeze mu Bwongereza nta match nini zirimo uretse wenda match twavuga ni buze Everton na Tottenham na kamaji keza ni keza Everton iri gushaka kwikura mu rwobo Tottenham nayo iri gushaka gusigaza reka tubwire abantu uko imikino iri buze kuba Tottenham ku isaha isabura ni gikira kina na ni Everton izaba yakira Tottenham ku isaha isa 10 niwe Brighton yakira Palace Burnley yakira Fulham Newcastle yakira Luton hanyuma Sheffield United yakire Aston Villa mu gihe muri Espagne kuri uyu munsi hari umukino Valence iraza kwakira Almeria ku isaha isa 9 Granada ikina na Las Palmas hanyuma Barcelona baruko ku isaha isa 10 n'igice kina na Alaves Alvarez niyo izaba yakiriye hanyuma Girona yakire Real Sociedad yego ku rundi ruhande katurebe mu Butaliyani nta match ikomeye uretse match ya Empoli irakina na Genoa Miras na Monza Frosinone na AS Milan Bologna na Sassuolo gusa kakamatsi ka AS Milan abantu bagakurikirana kamwe Miras ariko meze neza imeze neza cyane ku rundi ruhande mu Faransa hari ndabona nta match zikomeye nta match zikomeye ndetse Nantes iri buze kubikina
nirende gusa nta kubera rero hari imikino yari yabaye mu cyumweru hagati niyo mpamvu matches zikomeye utazibona uyu munsi kuko wa gatandatu aho tuzazibona ku munsi weje ku cyumweru ku munsi weje ku cyumweru hazaba hari matches zikomeye nko muri Premier League ikipe ya Chelsea izaba yakira Wolverhampton bazahera ku isaha isa 10 niyo bane bafizakira Nottingham Forest Chelsea yakire Wolves ndetse na Manchester United izaba yakire West Ham gusa match karundura tribuze kuba tugarukaho cyane n'iyi match ya Arsenal na Liverpool uyu mukino rero twibutse abantu ko match hare baganije ibitego bibiri kuri bibiri Arsenal itarifite Thomas Partey no kuri uyu munsi yongeye kugira ikibazo cy'imvune ntabwo ari bugaragare kuri uyu mukino gusa ku rundi ruhande rw'ikipe ya Liverpool nubwo idafite Mohamed Salah hakaba hari bamusigariyeho neza barishimira ko ntuzagarutse Alcantara yagarutse nyuma yaramaze hafi cy'icyasazo cyose adakina. Hadi n'abantu bibaza bibwiraga ko Alcantara ashobora kuba atari muri Liverpool. Cyane ko batangiye sezono yabo bafite birinze bigera hanga aribo Alcantara yongeye kugaruka muri ekipe. Gusa uyu mukino ushobora kuza gusiga uhaye Manchester amahirwe yo kubirukangaho. Cyane uretse ko ni ikipe ya Liverpool nayo ishaka gushimangira umwanya wa mbere bidasubirwaho urebye uko yitwaye kuri match ishize muri midweek itsinda ikipe ya Chelsea ibitego 4 kuri 1 ni ikipe nayo ubona ko ikeneye kuguma gusigasira umwanya wayo wa mbere kugira ngo irebe ko yashyiramo ikinyuranyo kirekire hagati yayo n'ikipe ya Arsenal ndetse n'ikipe ya ubu ngubu tuvugana harimo difference y'amanota 5 irusha Arsenal ndetse na Manchester City ya kabiri hariho difference y'amanota 5 gusa harimo Manchester City ifite imikino 21 irabura umukino umwe bafite kirarane na Bournemouth icyo cyo bazagitsinda nta biro byinshi nta manota kirarane na bari kirarane Felix oya Manchester City ikintu cyo twabanje kubora cyo reka dufate urugero nk'ubu Premier League hasigaye imikino kuri Liverpool hasigaye gukina imikino 16 Manchester City gabisigaje gukina imikino 17 maho ngari mu mikino bazihurira ibyo ubundi ibiro tuzi kuri Manchester City wabwiye ni imikino 15 urasaba gutsinda imikino 13 unganye n'imikino 2 barabikora bivuze ngo Liverpool igomba gukora ibishoboka byose ku munsi waje igatsinda Arsenal igashyiramo iyo difference iribuze kubitakaza igomba gukomeza muri uzo ya gutsinda cyane ko dore ubu ngubu bafite kapiteni bafite kapiteni ntuza aragarutse De Bruyne yaragarutse yego ubu ba Rodri ni bazima Haaland ni muzima ni muzima ni bazima mu Man City yongeye kuba Man City rero ukuntu bimeze gusa na Arsenal nayo Arsenal imeze neza imeze neza ntabwo ari ikipe yo kuvuga ngo undi ntabwo ari ikipe yo kuvuga ngo wapfa kwitsinda byoroshye nubwo barakinira ku kihe kibuga barakinira ku kibuga cya Arsenal Arsenal izaba yakiriye Emirates Stadium niho bari buze kuba bakinira urumva rero n'umukino uzaba ni mwiza wo kureba ni derby y'abanyamujyi y'abanyamujyi ariko bamwe n'abirondere abandi n'aba Anfield ngo rero nukuza rero kureba uko biri buze kuba bigenda ku munsi w'ejo twasoreza aha dushimira abari badukurikiye kongera kubibutsa nimero zo muri Spitec Limited yego bagiye kwigurira rero imashini nshya ndetse n'abakeneye gukoresha swap ku mashini zabo batakishimiye zitakijyanye n'igihe bagezemo n'igihe bagenda bakabahindurira ndetse n'abakeneye delivery y'izo mashini niba uri Rusizi niba uri Nyagatare hamagara kuri izo nimero utange komande y'imashini ushaka na maintenance nazo nabo muzi abantu bafite ibibazo bafite imashini zifite ibibazo ubona imashini yawe utagikora neza itakigenda yihuta itakigira ute twatubazo twose tw'imashini mutujyane rero bakosorere muri Spitec Limited reka twongere rero tubibutse nimero ni 07 8 86 25 48 48 mubahamagare rero babahere bafashe nziza turabashimiye rero tubashimire inkunga yanyu mugumye kudutera mudukurikira ubundi Imana ibarinde.